Umugabo wanjye ko yatinze gutaha, ariko ubu byagenze gute? Asanga yahuye n'impamvu runaka ntawamenya. Umwana wanjye si ubu wari nzi ko umwe yagiye mu murimo, gusa undi yaba ari Mama, wiriwe. Papa se yagiye? Papa se, papa wawe yagiye ku kazi, ariko sinzi niba igihe ari butahe. Ubuse ko nashakaga kugira ngo mbaganirize ku kantu maze iminsi ntekereza. Ubwo ko icyo kintu ushaka ko tuganira isaha ari ni ikintu bwoko ki? Ni ikintu cy'ingenzi kandi nyitekereje iminsi myinshi cyane. Ni ikihe se utambwira se adahari? Ubu ngubu urabona ko maze kuba umusore, maze gukura, maze kuba umuntu w'umugabo. Urumva wariyumvishe mbega muri make. Ntubibona se? Urabona ko ndi umuntu umaze gukura, ndashaka kugira ngo nanjye ngende njye gushaka ibyanjye, nkora ibyanjye nyine, mbe umuntu w'umugabo nyine. Ubwo ndabona ari nguriya, reka njye kumuzana. Umeze ute? Sawa. Ubwo umwana arabashaka nyine. Barafinda mwana wanjye. Ndakomeye papa. Umeze neza? Watashye kare uyu munsi? Impamvu natashye kare ni uko nabashakaga, hari akantu nashakaga ko tuganiraho. Ngo tangira utubwire rero, nanjye natinze gutaha ariko mwihangane. Gahunda rero imeze gutya. Kagira inkuru rero Barafinda. Papa rero mba nkubwire. Urabona amaze kuba umuntu w'umugabo, nanjye ubu nashaka ibyanjye nkora nkiteza imbere. Ntiwumva se ko uvuze akantu k'abagabo kora aha ngaha? Ako kantu ko kwiteza imbere ni sawa. Wacu agenda. Ako mada, kwiteza imbere ni byiza. Natwe ibi byose ubona twagezeho ni uko twitejeje imbere, tugakura amaboko mu mufuka tugakora, sibyo? Gukora ni ngombwa ariko aracyari muto, haracyari igihe kinini cyane. Ratakomeza umbwire. Ubu ngubu ndashaka kugira ngo uyu munsi ngende, hari akazi nabonye ngiye kujya kugakora kugira ngo nanjye ngire icyo ngeraho. Ubu se uriyaminiya? Ndiyaminiya cyane. Reka mbitege amaso nzareba. Reka njye kubatunganyiriza icyo kunywa mu nzu. Genda udutunganyirize ako kantu, nanjye ngumye nganire nawe numve. Ndaje tubiganireho na madamu twumve ukuntu bimeze, nta kibazo. Ahubwo se si wumva, ahubwo agira mu biganire, hanyuma noneho mumpe igisubizo. Ndaba ntacyo kandi uhukeho. Papa, garuka wumve nkubwire. Ni biki? Icara nkubwire. Narebye gukomeza nkubeshya mbona nanone atari byo. Urabona n'ubundi maze kuba umuntu w'umusore ukuze, ndashaka kugira ngo nyine umutwange twose ume n'umunani wanjye nyine ngende mbe muri uru rugo. Ubu se mwana wanjye ibyo bintu uvuze wabitekerejeho? Nabitekerejeho kandi maze iminsi mbitekerezaho igihe kirekire. Niko mada, ngwino wumve, ngwino. Hari ibintu umwana ambwiye, mwaba mwabanje kubiganiraho? Akareka anyiriyeho nta kintu na kimwe yambwiye ngo udahari. Uyu mwana arambwiye ngo ashaka kuva hano akagenda. Ntabivuga. Ngo noneho ntabwo ari iby'akazi, amaze kunsobanurira neza. We ngo ashaka kuhava havuye burundu, ngo akajya kwibana, ngo kuba hano arabirambiwe. Afite umugore se basi mbimenye. Tubwire, wabonye umugore bimeze bite? Si umugore ariko nawe ndenda kubiteganya muri iyi minsi. Nyumvira. Ibintu uri gukina nabyo ntabwo bizi, ariko mugiriye inama, ibyo ukeneye ndabiguhereza ku mahitamo yawe, ariko umenye ko harimo ikibazo kandi uzabyicuza wa muhungu we nkubwire. Icyo nzi cyo uzagaruka, kandi irya mukuru riratinda ariko ntirihera. Wakwemeye ukaguma hano. Ndabizi neza ko ntazabyicuza. Uzabyicuza se gusa, ahubwo ngerekane igendere, ndabona ntazi. Wowe nyumvira, ngaho genda, ubundi ibindi tuzaba tureba. Ubwo iby'umunani se nshubije ko nkushaka. Umunani se nawe urawushaka? Ndawushaka. Ako se ko wagira ngo ugiye kugenda noneho mutazongera kutwiteza? Nuko nabipanze, ahubwo gira ungabanyirize ahanjye uhame mbere. Shamaze nta kintu nzakwima, ariko umenye ko mwana wanjye ibyo bintu ntarimo kubyumva neza, gusa ugenda amahoro, nakubwira iki? Sawa. Ibi bintu ni ibiki? Aha. Hano niho bugufi. Use ntabwo turakugeza kure, komereze izakuhire mwana wanjye. Kandi uzajya udusura. Nzajya mbasura. Bye. Bye. Barafinda. Salama Sani. Sigaye ukarimo se? Harimo fresh. Ndabona imaze no gukura. Amaze gukura ariko ndabona ibintu byaranze pe. Ubwo se ubwo umaze amezi angahe hano? Ni amezi menshi cyane. Ariko ibintu byarancanze mwana. Ndabona ngiye gutaha pe, nkasubira mu rugo kwirwa ndagira inka z'abaturage n'ingurube, ndabona bitazavamo. Tunga, kubera iki se kandi? Sambu yanze imyumbati ubu ngubu narahiye. Mba nyine mubwire. Urashaka wese kuniza kuri ka kabaga ndakabona. Wahorana iki? Sinakubwiye uko byangendekeye mani. Harya ngo barayijyanye? Cya gikobwa cyarayijyanye mani, kimwe wabonaga turi kumwe cyagiye. Nta kintu mfite kuvugana nawe, ahubwo icyari cyiza sibyo? Barakubwiye uranga ibyo washimye, tahira ibyo. Nta kundi, ahubwo nimba mu rugo bazanyemera simbizi. Wasanga n'amafaranga yose baguhembye wayamaze yo warayariye. Abe n'igihumbi. Urabeho nyine nta kundi. Nta kundi nyine, ejo nanjye ndabona ngiye gutaha. Barakubwiye uranga, uriya kuntu usigaye wambaye. Ubwo se ya myenda watwaye iri he? Imyenda se yigize ngo ndayifite, sinzigaranye nk'itatu yonyine. Nayo bagutije yawe se? Aha, urabeho. Uku kwezi narakoze, iyi minsi narakoze rwose, naritwararitse. Izi ko amafaranga mfite natumvaga nzayagira. Noneho rero ikintu kiri kunshimisha ni iyi note ya 5. Nkomeze naribi, nkomeze niyicarire ahangaha nanasoroma idodo zo kurya. Nkomeze ngerageze. Uyu si Barafindara wensuhuze mwana we. Uyu si wa muhungu wanacyo komeye ntari none se ko mbona utashye n'ibitwa wane. Wahora n'iki ko isambu yanze imyumbati? Oya hano wicare tuganire akira n'agatebe. Nubwo agatebe kanjye ari ijerekani, yicara aho ngaho tuganire. None se ubu papa we noneho uramubwira iki none? Sinzi icyo ndi bumubwire pe. None se ubu byagenze uburyo wagiye wifunze rwose. Ibaga se wayisize? Dore rero ukuntu ibintu bimeze. Nahuye n'igikobwa ngo nimba bakita nde? Nimba ari Mutesi. Uzi ibintu cyankoreye ni agahomama. Ba Mutesi b'iki gihe ntabwo uzi ibyo bakora. Baranyemeje. Ubu se ubu nta ndwara uvanye mu mujyi? Ahubwo ni ukuza nimbona banyemeye mu rugo nyine, ni ukujya kwipimisha nkareba. Akira ubashukishe igihumba, kuko ndi kubona atari byo. Nta kundi, ahubwo kugira inshuti niko bigenda. Ubashukisha icyo gihumbi, ariko nubwo urakibashukisha ariko muraserera. Sinzi, ariko ndapfa kugerageza pe. Kuko njye nasigaye nkora buriya nanakuvugagaho kare. Ntakomeza ukomeze urugendo. Ahubwo se nibanyemera ntabwo wandangira akazi nyine k'akajobu nanjye gakora? Nanjye ndakakwereka humura, burya akazi karayo. Ubwo haguruka ubanza ujye kwiyereka viye wawe, buriya ndacyaragukumbuye. Barafinda we, shikayo shikayo, umutera amasomo, uriya musaza asigaye yararakaye. Niko bimeze se, ariko sinzi pe. Noneho ndi buhere hehe mwuka byarama? Dore ubwo ko Barafinda nigenje cya, noneho be sinzi uko ndi bumubwire, nimba ari bunyemere simbizi pe. Ese ubu bari bubyemerera? Sinzi nimba bari bubyemere, ariko reka nimare ubwoba, reka nimare ubwoba sha. Ko numva badakingura noneho ubu ngubu, cyangwa ntabari? Wagiye ntakubwiye, wagiye ntakubwiye. Reba ukuntu uje warabaye kuko ndacya ngwino urebe umuhungu wawe yagarutse. Umuhungu wanjye yaje. Umuhungu wanjye we, ni wowe? Njyewe rwose. We, ikaze, ngwino mu nzu. Baba we, ngwino. Anarongeho ariko niko wa mugabo we, reka mbanze. Oya, ntacyo mbwira, umuhungu wanjye yaje. Ushyigikira uwo muhungu wawe wagiye akabikira mukuru wese. Ibya mukuru we byihorere. Mbese ubu kuba aje ntabwo bigushimishije? Biranshimishije se, biranshimishije habe na mbe. Ahubwo reka mpamagare we. Ahamagara nde? Hano uzi ko wa muhungu wanjye agarutse? Tegura utuntu twiza, utegure imyambaro myiza, untegurire n'ibyo kunywa, unzanire mu rugo dukore ikirori rwose. Ibintu ni uburyohe rwose. Mubanguke cyane. Sawa sawa. Waratetesheje nawe, urakabye. Umuntu yaragiye agarutse gutya amaramaza, ugiye kumukoreshereza. Oya, ntacyo mbwira. Mbega ibintu byiza! Baba we, cyakora ndishimye. Wishima, wishima iki?